Oh yes, twongeye kubashimira mwese mukomeza gukurikirana The Drum Africa TV by'umwihariko wowe wakoze subscribe kuri ino channel nawe niba utarayikora urimo kugenda ucikanwa n'ibintu byinshi cyane by'umwihariko wowe ufunguye ino video aho uherereye hose tubateye yambu turabasuje Imana ikomeze kubarinda mu byo umurimo byose. Kuri ubu ngubu tugiye kugaruka ku byamamare bibiri. Cyamamare kimwe ejo cyashimishije abanyarwanda gitsinda igitego no yo guhatanira itike y'igikombe cya Afurika aho u Rwanda rwabonaga amanota atatu yarwo ya mbere. Uwo nta wundi ni Byiringiro Lage ubwo yatsindaga igitego ku minota 67 u Rwanda rukina umukino wa kabiri wo kwishyura na Mozambique. Umukino urangira ari icyo gitego kimwe ku busa. U Rwanda ruhita rugira amanota atanu by'umwihariko mu guhatanira itike yo kujya mu gikombe cya Afurika kizabera muri Cameroon. Nyuma y'uwo mukino, nyuma y'uko Lage ashimishije abanyarwanda muri rusange by'umwihariko bitewe n'imikinire ye, ukuntu wari umwana bigaragara ko urimo kugenda azamuka neza cyane, umwana muri style ye abakurikirana umupira w'amaguru ukuntu akina n'umukinnyi ukina aca ku mpande asatira, ariko kubera imikino y'u Rwanda ndavuga style dribbles ukuntu agenda acenga abakinnyi baba bahura nabo goni twamwita nka adversaire we, n'umukinnyi uba wabazengeje cyane by'umwihariko Byiringiro Lage, kandi aracyari n'umukinnyi ukiri muto kuko Byiringiro Lage afite imyaka 20, barimo kuza imyaka 20. N'umukinnyi abanyarwanda benshi bitezeho ibintu byinshi cyane, baba bashima ukuntu akomeje kugenda yitwara. Gusa bikira aho ngaho twigeze kubashyiraho video mu minsi yashize y'abanyamakuru bagenzi bacu bo kuri Radio 1, uwo nta wundi ni uwo bita Rigane Rugaju ndetse na Rugimbana, bavuga ku bahanzi b'abanyarwanda ko batajya bagaragaza urukundo hagati yabo, hagati y'abandi basitari muri rusange. Icyo gihe bo babihuzaga n'iby'umupira, bati bareke umutima mubi ubundi bahuze. Ariko kuri navuga ko nka The Ben byagiye bivugwa kenshi cyane ko akurikirana umupira w'amaguru. Sinavuga ko ibyo Barugimbana bavuze ari byo byatumye The Ben agira icyo akora, agira reaction kuri uwo mwana Byiringiro Lage, ariko urebye ibyo The Ben yanditse kuri Byiringiro Lage bigaragaza yuko ari umuntu koko ukurikira umupira w'amaguru. Byagiye bivugwa kenshi cyane ndetse binakuraho urujijo kuri ibyo Barugimbana bavuze. Navuga ko ari ko bibije nyuma y'uko bari barabivuze, navuga ko batangiye kugenda wenda bisubiraho abahanzi. Ku muhanzi ukomeye cyane, ubwo nicyo cyamamare cya kabiri navugaga tugitangira muri ino video, The Ben umuhanzi ukomeye cyane mu Rwanda. Umwe navuga ko muri uno muziki w'u Rwanda ni nka bamwe bemeza ko ayoboye, abandi bakemeza ko ari muri babiri ba mbere, abandi bakemeza ko ari muri batatu ba mbere. Gusa ubitewe nuko uwo mwemera, gusa icyo twemeranyaho nuko The Ben ari umwe mu bahanzi bakomeye hano mu Rwanda. Yagiye rero ku rubuga rwe rwa Instagram nyuma y'uko ikipe y'igihugu y'u Rwanda yari imaze kubona icyo gitego kimwe cyayifashije kubona amanota atatu ya mbere, gitsinzwe na Byiringiro Lage ku ishoti yari arekuye ku minota 67. The Ben arangije ashima cyane uwo mwana, aramubwira ati so proud of the player you are becoming, cyangwa se yishimiye Byiringiro Lage uburyo arimo kuza, cyangwa se uburyo arimo kugenda akora ibintu bye muri rusange. Yakomeje avuga ati ngo yishimiye nanone ku abantu bazamureba bazabona ikintu gikomeye cyane mu kuzamuka k'uyu mwana Byiringiro Lage. Akomeza avuga ko asaba n'abakurikira followers ba The Ben ko ba followinga Byiringiro Lage kuko ari ikintu gikomeye cyane bazabona muri uwo Byiringiro Lage. Mu yandi magambo yagiye akoresha mu rurimi rw'icyongereza muri rusange. Reka rero tugende tubitega amaso, ni ibintu byiza cyane, ni ibintu bitanga motivation, dore yuko uyu Byiringiro Lage nawe yaje kubyishimira, ahita afata abishyira kuri status ze za Instagram. Kuri ubu ngubu ni ibintu byiza cyane mu muziki, habayeho kugufashanya nk'uko byagiye bigarukaho n'abantu benshi cyane bagiye batandukanye. Byaba ari ibintu byiza cyane abantu tukimvamo
rwa rukundo rwo gukunda igihugu, byaba mu bihe byiza, mu bihe bibi, byarushaho kugenda bimera neza cyane, kuko ubufatanye bwa benshi burafasha cyane. Dufasha abakinnyi bacu, dufasha abahanzi bacu bose, ubundi niwo muti wo kugira ngo bose batere imbere muri rusange. Nyuma tugarutse kuri Byiringiro Rage, wowe ni byinshi cyane wamuvugaho bitewe n'uko wagiye umubona. Nawe ushobora gutanga comment yawe aho ngaho muri nyuma y'iyi video, ukagira icyo umuvugaho Byiringiro Rage. Ubundi we wamubonye gute Byiringiro Rage? Ubona ari umukinnyi usabwa kuzakomeza kugenda akora iki? Kuko imyaka agezemo ni igihe cyiza cyane cyo gufatwa neza, kugira ngo mu minsi iri imbere ibyo abanyarwanda benshi cyane bamutezeho bazabimuboneho muri rusange. Reka igitekerezo cyawe uza kugishyira muri comment, n'abandi bose muri rusange, n'abandi si abahanzi gusa, buri muntu wese ubundi gufatanya nicyo cya mbere, kugira ngo dukomeze kugera ku byiza byinshi cyane tugenda nk'abanyarwanda muri rusange. Byiringiro Rage tubibutse yuko arimo kugenda akomeza yifuzwa n'amakipe menshi agiye atandukanye, by'umwihariko ikipe ya FC Zurich yo mu gihugu cy'Uburusiya yamaze gutanga ubutumire ku ikipe ya APR FC ngo azahite yerekezayo ajye gukora isuzuma, arebe ko yakinira iyo kipe. Nibigenda neza reka tubihange amaso, ubundi tugumye gutegereza muri rusange. Imana ikomeze kubarinda mu byo muhereyemo byose. Njyewe yari Mugisha Calvin, hasta la vista.